Amazi we, amazi y'abasoda ntawe upfa kuyanywa atayakoreye. Amazi we, amazi y'abasoda ntawe upfa kuyanywa atayakoreye. Amazi y'abasoda. Esprit, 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 esprit. Nari basaza. Umva. Ngwino man mu rugo tugende. Hafi mfite umujama kandi turatahana dutaha hamwe. Cyokere ngwino man. Ngwino man mu rugo hariya agakoma ngwino tubanze tutaha. Umugongo. Ako mana siko wagira ngo naraye ndyamye ku biti. Iki nikoreye. Nongeye kunyara ku. Mana nyagasani wiyi. Cya cyana noneho kimbonye ntabwo cyamereza. Ariko amahirwe mfite nuko umugore wanjye n'umwana nabohereje mu cyaro kwa nyirakuru. Ye data we, umuntu w'umugabo ubu ni uburwayi. Ubu ni uburwayi, ejo bundi cyaramfashe noneho ubu nongeye kikambona. Nyina aje cyamunera. Se ngende mbyanikera, ese ubu kiracyaryamye? Abanza nkagenda nkareba ko kiryamye, namara kusanga kikiryamye nkabisora nkabyanika ko cyaje kubyuka byumye. Cyahita kibyuka, ariko si ubundi ko nzi ko gikunda siporo, uyu munsi ni kuwa kangahe? Si ku cyumweru. Cyagiye muri siporo, reka nze mbanze ndebe ko Za siporo zari zanje mwabonye. Cyane bikaze kabisa. Papa. Mwiriwe musaza. Mwaramutse neza. Noneho siporo z'uyu munsi zari ziryoshye. Mbaza ngo zagenze gute? Usigaye unarya siporo se? Papa ntabwo ari cyo. Ntabwo bizajya bingora. Uziyambaye kwa Nzajya Kamugi. nzikugaburira. Uziyambaye kwa Kamugi. Mbaza ngo ni ibiki byayibayeho. Umva twajyanye muri cyo kuzanasiza abaturage bari kuri ubutabazi bw'ibanze. Yambwa yo kwa Kamugi yavunitse akaguru kamwe niyo uri kumbwira ngo wasi. Reka nkubwire. Nako reka mbabwire. Ariko papa. Reka mbabwize ukuri. Nimba mwasize imbwa yavunitse akaguru kamwe igasigara yewe ngo bari kuyiha ubutabazi bw'ibanze. Murembwa kuyireba. Twayisize ifite amaguru ane, twebwe dufite amaguru abiri. None ngo Imbwa ngo ifite amaguru ane. Ifite amaguru ane nye. Waba yarabire. Ikaba igenda ikambakamba, noneho ukaba uri kugenda. Wewe ugenda ukambakamba ubwo ntiyari kubane. Ntiyari kubane. Mani nta bintu muri kumva binuka. Ndiko byumva. Ariko wakiginga. Nayo natuje. Ibyo bintu binuka. Si iriya toilette isigayeho igiti kimwe. Ubu ngubu reba ko mwa basore mwe. Papa. Namwe muri abasore. Reba Papa. kugira ngo ugire igisore kingana gutya, nkaba mfite toilette iriho igiti kimwe kikaba kitajya Papa, gutema ibyo ni igiti mu ibiki? ishyamba ngo kitinde. Reka Ibyo ni ibiki ntukabeshye. ufite se? Nta toilette Ibyo ni nuka. ibiki ufite? Ibizi? Ibi nyine nayo ngiye kubyanika. Nyine ibi nayo. Ibyayi by'abana. Ibyayi ibi ni ibyo ndaraho wakikoryo. Ave twumve. Wumve iki se? Reka twumve. Oshe. Reba wa muviye no. Reba wa muvi. Ibi ni ibiki? Wongeye kandi. Nongeye iki se Wongeye wacyana? kunyara ku buriri. Bamubwire. Njye nyara ku buriri, urabona ndi Kunyara ku umwana wo kunyara ku buriri. Papa nyara ku buriri. Abeshyira nde ko mama na murumuna wanjye bagiye mu cyaro. Mba rero Rega nkubwire wa mujama. Ndagufasha. Ugira viye wa fake. Bamubwire rero wacyane nimba ugiye kujya abantu mu rubyiruko mugenzi rwawe. Urumva? Natangaye kabisa. Umva mbabwire ibyambayeho mwabyana mwe dore ko namwe mwanyobeye. Ngatubwire. Ahubwo Tubwire kabisa. uze kujya kundebera wa mufundi Butera. Butera uramwibuka? Butera ndamwibuka. Wa wundi wadusakariye inzu. Ndabyibuka rwose. Yaragiye yageze ku cyumba cyanjye akirimiraho uburimi. Amabati aratobagura aratobagura aratobagura. Mwese umva nkubaza wa musaza we. Imvura isigaye nuka mwene ako kageni. Umva nkubwire se banze mbabwire dore ko amagambo yabishe. Urubyiruko rw'iki gihe rusigaye rusuzugura. Ariko umuntu Umva nyine mbanze mbabwire. Ngo urubyiruko. Umva mbanze mbabwire. Bazi tubwire nta kibazo wa musaza. Imvura yaguye nijoro irimo n'urubura. Kubera amabati y'icyumba cyanjye yatobaguritse, imvura yose yansanze mu cyumba, naraye ndyamye mu ijandwe. Usiko wagira ngo naraye muri Nyabarongo. Papa cyakora nasekeje. Dore ko hamaze iminsi twarabuze imvura. Ahubwo se ibidomoro biraje kumureka. Umva nakiraje ariko nta n'igitonyanga cyane. Cyokere, imvura yaguye iwawe. Imvura igwa ku zuba ry'amanywa. Umva impeshyi yaratwishe abantu. Impeshyi yaratwishe. Umva rero mbabwire. Ahubwo turagufasha. Mwebwe mushobora kuba muryamira, mushobora kuba muryama, ahubwo Ako papa. Nawe nayo wumvishe. Umva wa musaza. Nyine nawe nayo nayo numvishe. Umva wa musaza. Siko mushaka kuryama bakabatera bakabajugunya nko mu rutoki. Ako papa utubabariye ibyo bintu wabyanitse hariya kuko haramutse haje saza hano hagati yacu yahita irwara igihumuro. Awundi se aryama kuri matora, aryama ku birere. Papa utubabariye wabyanitse. Umva mbabwire mbabwize ukuri. Nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi ku buryo mwashaka kuntorekaho bigezaho. Murumva neza? Ntabwo mwakansuzuguye bigezaho. Ntabwo rwose njye nagusuzugura pe. Dore mbe. Mana cyari cyana kigeze aho kinsuzugura. Mana umva. Ntuzangarukiye mu rugo.